Genda gake kandi wihangane mu buzima. Iyi ni sukura ro. Niba ushaka ubutunzi, undi muntu arashaka ubuzima. Niba ushaka ubuzima, undi muntu yapfuye. Niba ushaka imbaraga, gukomera by'icyubahiro, undi yarazibonye arazikoresha kandi ubu nta mbaraga gifite. Igihe cyose utwaye imodoka nziza, hari umuntu ahantu runaka ari gupfira mu mpanuka y'imodoka. Igihe cyose inzu nshya wayitashye, hari n'imva nshya yacukuwe mu gitaka. Igihe cyose ujugunye ibiryo, undi arashaka ibyo bisigazwa byawe ngo abirye. Igihe cyose usabye Imana kuguteza imbere cyangwa se kuguhindurira ubuzima, undi arasenga kugira ngo agere mu bihe byawe byibura ibyo ngibyo urimo. Kuba ufite ibyishimo ubu, hari undi uri gusuka amarira. Buri gihe rero tujye dushima. Tekereza ku byiza ufite aho gutekereza ku byo uhora wifuza. Umva wageraho ku bubi na bwiza. Urakoze kunkurikira. Nitwa Gutamani Guta. Iyi ni Sukura Roho.